Amakuru meza meza cyane ku bashoramari bashaka kugira bizinesi kuri kaburimbo hano mu mujyi wa Nyamata. Iyi mari barayikatuye, bayikubise hasi neza neza. Barashaka amafaranga mu buryo bwose bushoboka. Aha ngaha ni kuri Maranyundo Girls School, ngira ngo muri kubibona, nje kuhabereka bizinesi y'akabari iri ku muhanda kuri kaburimbo ndani ndani. Ngira ngo murabona neza iki cyapa cya Skol kinini. Imari yacu ihera kuri iki cyapa cya Skol kinini, aha ngaha neza mubona neza aha kuri iki cyapa aho kigarukiye ugatambika. Ni ukuvuga ngo iyi bare igurishwa yitwa La Preference Bar. So ngira ngo ni ahantu hanini, ni ahantu hanini mu buryo bushoboka. Aha hantu hubatse ku buso burenga 1100. Ngira ngo murahabona, iyi ni entrée ya mbere winjira mu kabari ndani. Ni ukuvuga ngo ahangaha mureba ku muryango, ngira ngo murabona ko ari kuri kaburimbo, hepfo ni kuri stade, hararebana na stade ya Bugesera. Ni ahantu haba clientèle ku buryo bwose bushoboka. Aho mureba handitse ayo magambo La Preference, ni muri salle nini cyane ya kano kabari. Aka kabari gafite ubuso bunini, haragenda hakagera kuri biriya biti bya gasiya binini, hanyuma ugakomezamo inyuma hagabana na kaminuza. Aka kabari kari kari kuri miliyoni 250, ubu aka kanya noneho bahashyize kuri miliyoni 190 ndetse n'ibiganiro. Ni ukuvuga ngo miliyoni 190 harimo n'ibiganiro, so bivuze ko ari munsi ya miliyoni 190. Mw'abantu mwe rero, iyi ni imari ku muntu uzi bizinesi y'akabari, noneho byongeye muri aka karere kacu ka Bugesera. Namwe mu ndebere, harimo amazu menshi, buri kimwe cyose, ibikoni, harimo hafite toilette zihagije, iz'abagore n'iz'abagabo. Ni ahantu heza mwa bantu mwe mu buryo bwose bushoboka. Ngira ngo murahareba hepfo aho gato ni kuri stade. Ngira ngo murabona izi zose ni inyubako zirimo hano, kugeza n'inyubako batuyemo nazo ziri muri iyi mari, ziragurishwa. Ahangaha ni kuri Maranyundo Girls School hano mu mujyi wa Nyamata, kuri miliyoni 190 ndetse n'ibiganiro byinshi. Ni ukuvuga ngo miliyoni 190 muricara ku meza y'ibiganiro, murahuza kandi mugure, kuko amafaranga arakenewe cyane kano kanya. Ni karibu, umushoramari yigaragaza.